kumbwiza ukuri ko nazongera kwitaba RIB bambwira ngo navuze umuhanzi. Ntabwo nzongera kwitaba RIB bambwira ngo navuze umuhanzi. Hadaciye kabiri koko yaje kongera kuvuga ba bahanzi. Niwe kuvuga ko atakwitaba RIB umuntu uko yavuze umuhanzi. Umve nibyo yavuze ati njyewe rwose sinajyanye. Nzajya mbireka nzajya niryamira. Ati nzajya mbireka nzajya niryamira. Nibyo koko araryamye n'ubu ngubu. Bansangi wanje mu rugo baze banyambika mapingu mu modoka. Bansangi wanje baze banyambika mapingu nibyo baragusanze. Umunyenga wanjane ba. Fatakumavuta koko tutabeshanya yarakeneye kuryo munyenga biri amodoka ya RIB koko. Nizere ko muri amahoro, nizere ko iteka ukomeje kugenda barinda mu bice bitandukanye mu kwijana Infinity Omega Media TV. Umunsi ku wundi tugaruka mu kora gihe atandukanye yagarukagwaho by'umwihariko muri no weekend. Ni weekend arimo makuru menshi cyane. By'umwihariko ku munsi wo ku isabato hari amakuru menshi cyane yavugaga mu myidagaduro. Njyane ko ari wo munsi witwa Edouard Ludo. Bamoriki yafungurwaga cyangwa se yahabwaga imbabazi na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. At the same time kandi na SCG retired Gasani Manuel nabwo yahabwaga imbabazi. Ariko kandi ni nabwo witwa Fatakumavuta cyangwa se Singabo Jean Bosco nawe yafungwaga nyuma y'igihe kinini yihanangirizwa cyangwa se agenda ahabwa warning. Ibyo rero byatumaga n'ubundi witwa Fatakumavuta atabwa muri yombi. Ariko se Fatakumavuta ubundi wagiye ukora ibiganiro bitandukanye asa naho yibasira zimwe mu ngo. Rumurwa de Ben, Rumurwa Media iruka kamwe bizuko nakoreye ikiganiro ngaho gari nyamuneka ibintu nago bikwiye Fatakumavuta yavuze iki? Reka tugaruke muri tumwe mutuntu dutoya Fatakumavuta yagenda kagarukaho noneho hanyuma twinjiye mu kiganiro neza turebe n'inkuru ngo zimeze gute. Subone Fatakumavuta koko yararenganye se koko nk'uko mwe wagenda bivuga ngo gufungwa yari yaratinze birakwiye koko nawe umwifuriza ikibi koko ari natwe twahajya ariko kandi yitwaye ate. I wonder. Nizina ry'Imana ariko ibikurikiye reka ndeka byivugire. Ndakubwiza ukuri ko nazongera kwitaba RIB bambwira ngo navuze umuhanzi. Ntabwo nzongera kwitaba RIB bambwira ngo navuze umuhanzi. Hadaciye kabiri koko yaje kongera kuvuga ba bahanzi. Niwe kuvuga ko atakwitaba RIB umuntu uko yavuze umuhanzi. Umve nibyo yavuze ati njyewe rwose sinajyanye. Nzajya niryamira. Ati nzajya mbireka nzajya niryamira. Nibyo koko araryamye n'ubu ngubu. Bansangi wanje mu rugo baze banyambika mapingu mu modoka. Bansangi wanje baze banyambika mapingu nibyo baragusanze. Umunyenga wanjane ba. Fatakumavuta koko tutabeshanya yarakeneye kuryo umunyenga biri amodoka ya RIB koko. Iri amodoka itwara abantu koko wari ukeneye kwiryamo umunyenga Fatakumavuta. Nago bintu bari gushinyagura ariko rimwe na rimwe bajyava abanyarwanda bajyava ngo uyishe naririrwa bakonya ko ngo usenyurwe umutiza umuhoro mu byukuri yarakeneye kurya umunyenga muri iyo modoka ku buryo tari kwirinda ukomeza ku koresha ibyo basha Fatakumavuta narakwemeraga ariko waranengushye. Fatakumavuta n'umwe mu basesenguzi njyewe nemeraga babahanga kabisa n'umwe mu basesenguzi nemeraga babahanga ariko ndamutse muze kufata ku mavuta yanengushye sinaba ngiye kureyo kuri pe. Hari rero ku munsi wo ku isabato nibwo witwa Singabo Jean Bosco yatagwaga muri yombi wende ibyo mwaranabyumvishe simaje kongera gusomera zino nkuru kuko urumva kuva ku isabato kugeza ku wa mbere abantu bayivuzeho ni benshi ariko maje kugira ngo nyine ngiye wende ngende ngushyiramo utuntu tumvisha ahandi ngende ngushyiramo utundi tuntu tumvisha ahandi. Fatakumavuta rero urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwagwaye mukurikiyeho ibyaha birimo gukoresha imvugo zishyamiranya abantu mu myidagaduro. Fatakumavuta n'umwe mu bantu bagenaga batiranya cyangwa se wagiye akora ugira uruhare mu byitwa Team B aho yasaga naho ari ku ruhande rw'uwitwa The Ben. Abenshi bakabona arimo arasa naho akasa The Ben ariko abogamiye kwa Bruce Melody cyane ko bavugaga ko n'ubundi asa naho ari muri 155M nayo yatangiye atwika nyuma ngo agaza guhabwa agacumi kuguhabwa agacumi rero kwagiye guhindura ibintu Fatakumavuta atangiye kugenda akora mu noneho ama operasiyo asa naho agenda harabika umunsi ku wundi zino timu cyangwa se bano atumvaga kimwe nabo. Uretse rero ibyo byo gushyamiranya abantu asikanye gutukana ndetse no kubuza amahwemo abandi yifashishijwe imbuga nkoranyambaga. Fatakumavuta mwagiye mumwumva kenshi cyane n'uwitwa Jihadi avuga ati nyamuneka rwose RIB ngira ngo yagwa afite bene wabo muri RIB
niyo mpamvu ageramo yibwe cano bigahita biba kukanya niyo mpamvu ayo kandi uko afata kumavuta na tukabano kwetse koko nawe ufitemo bene wanyu wenda ko batagutwara abantu bagenda batagenga ribu n'ikinyenyeri yongeye kwibutswa ko leta ishora amafaranga kugira tubone internet nziza tubone ibintu byiza cyane bigezweho biteye imbere ariko ugasanga rimwe na rimwe nta kintu tubikoresheje cyiza ubuvugizi rero yavuze ko RIB yihanangiriza abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga ibibasaba kujya bakurikiza amategeko azigenga kuko leta ziyanganira uyarengaho agakora ibyaha ati imbuga nkoranyambaga nizikoreshwe neza hirindwa kwinjira mu buzima bwite bw'abantu gukoresha imvugo zikurura inzangano gutukana gutangaza amakuru y'ibihuha ndetse no gukwirakwiza amashusho y'urukoza soni gutakaza amakuru y'ibihuha ni ibintu byagiye biza mu bantu cyane aho usanga abantu bakora ibintu byitwa nka amaoperasiyo cyangwa se ukumva abantu bakora ibintu byitwa ngo gutangaza ubwino ariho henshi bakoreramo amakosa nababwiye ngiye ko njya ntangaza ubwino na breaking ahubwo nza gusubiramo ibyo abantu bavuze kugira ngo nazisanga naguye muri ya makosa si uko wenda nanjye mba hatari bishya mfite ahubwo ni uko wenda mba ngira ngo nyamuneka twitwararike twese kuri uyu munsi rero nibwo hasohotse indi nkuru yihanangirijwe ahitamo kwinangira yarihanangirijwe ahitamo kwinangira bivuze iki bivuze ko iyo bavuze ngo yarihanangirijwe ahitamo kwinangira that's mean ko bagiye bamuburira kenshi bagiye bamubwira bati nyamuneka genda gake ibyo byose akabirengaho umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari Dr. Mangira BC yari yahishuye ko bahisemo guta muri yombi Sengabo Jean Bosco wamumaye nka Fatakumavuta nyuma y'igihe bamwigisha bamugira inama bakanamwihanangiriza ariko we agahitamo kwinangira umutima ni kenshi cyane mwagiye mwumva inkuru kumva Fatakumavuta yahawe warning Fatakumavuta bamwihanangirije Fatakumavuta yaburiwe Fatakumavuta amubwira ati nyamuneka genda gakeya itondere ibintu uvuga itondere guharabika ingo z'abandi itondere gusenya ingo z'abandi ariko ugasanga Fatakumavuta yabirenzeho n'ubundi akomeje kugenda yigira n'ibindeba yagize ati nibyo yafashwe akurikiranyweho ibyaha bitandukanye icyo kubuza undi amahwemo Fatakumavuta turamutse tuvuze ko yagiye akabuza uwitwa The Ben amahwemo na Medi sinaba ngiye kure y'ukuri yewe sinaba nanabeshye rwose ni umwe mu bantu bagiye bifatira umuryango ku gakanu ni umwe mu bantu Fatakumavuta guhera na kera hose yakoraga ibiganiro biri positive by'ibitaramo bitagenze neza bitagenze mu bitaramo aho ngaho rwose twari tukiri kumwe namufataga n'umwe wose usengeza beza cyane ariko aho amakuru aburiye atangiye kugenda yinjira muri famiye z'abantu naje kumushyiraho question mark ndamati Fatakumavuta kunengushye ikintu nabwira abantu ni kimwe ni uko buriya RIB ifunga umuntu ariko ntabwo isa direct ngo uhite igutwara ahubwo irabanza ikakwihanangiriza iratwa wita ariko nyamuneka genda gakeya nyamuneka itwararike nyamuneka hari ibyo kuvuga hari ibitari byo kuvuga kenshi cyane Fatakumavuta uyu nguyu mwagiye mwumva abantu bamwiyama uretse wenda na The Ben uretse wenda na Media agiye yibasira murabizi ko uyitwa yagwe yamwiyamye ubwo yaratangiye kujya namushinja ibintu by'amatabi n'ibiki mwavuga ni rero nyamuneka buriya nubona mu bantu icumi abantu umunani bose bavuga kuri iki kibazo buriya haba hariho question mark sinje kumwishima hejuru nanjye ejo nagera n'ejo bundi ariko hari igihe umuntu akora ibintu nyine ukabona byabaye too much ukabona ni ibintu byakabije ukabona ni ibintu byarenze ukwemera ukabona ni ibintu mu by'ukuri umuntu yavuga ko bisa naho bikabije kugeza nyine aho nari ibi biva ngo yihanirwe kenshi ariko yihana yinangira imitima yarihanangirijwe ariko yinangira imitima bivuze ko buriya umuntu nyine amategeko ukuntu akora ntago ari dictator kujyana umurongo mwiza uri positive nyamuneka wakosora ibintu ukora wakosora ibintu ukora ariko nundi reka twibaze wa mugani social media hari ibintu byinshi cyane umuntu yavuga hari inkuru ziba zanditswe mu binyamakuru bitandukanye umuntu yazivuga hari utuntu abantu baba bapostinze ku ma Instagram yabo ku ma TikTok yabo ibyo ni ibintu bavuga hari ibintu ku muhanda hano ushobora kuba wajya guhura n'umujene mukaganira ubusa kugira ubuzima wabayemo ushobora kuza hano ukavuga uti ngiye rwose ndamutse mbonye indirimbo iyi n'iyi
ndabona indirimbo ino umuhungu yakoze si nziza ariko nabwo nibuyinjire mu gusesereza kwa indirimbo rwose uyu muhungu ndabona ibiri ibingibi ndabona ari indirimbo isa naho itujuje ibingibi ibyo rwose umuntu ashobora no kukumva birashoboka cyane ariko bibi ikibazo rero ku wuhe munsi bibi ikibazo iyo utangiye bibi ikibazo noneho bahita mutangiye kujya wumva ko noneho Patrick namuvuze ariko ntibinahagije reka ninjire no mu buriri bw'umugore we utangira kujya noneho utira abantu story z'ukuntu abantu ngo baryamana ejo uzanavuga uti kanaka nyamara nagazi gutera akabariro usanga winjiye mu bintu mu by'ukuri umuntu yakavuze ko ni ibintu biciriritse biri cheap ni ibintu bitiyubashye habe na gatoya usanga wenda bamwe bana nakwagiserera ariko sereka ngombaze ugira ngo babantu bose bakwagiserera ngo si kuvuga fata ku mavuta urarenze fata ku mavuta rwose uri inyoza n'iki n'iki ugira ngo umuntu uza kugusura se ni banga Docteur Murangira Bisiri yavuze ko fata ku mavuta yafashwe nyuma y'igihe bamwigisha bamugira inama ati afashwe nyuma y'igihe kirekire yari hanangirijwe yaragiriwe inama yarigishijwe ariko ahitamo kwinangira ikigomba gukurikizwa rero nta kindi uretse kuba amategeko agomba gukurikizwa nicyo kintu kibaho barakuganiriza mu buryo buri positive bwiza wete nyamuneka nibyo turakumva ariko rero gerageza uhindura ibi bintu gerageza wikora gutya akora gutya akora gutya akora gutya iyo ubirenzeho amategeko yo araza agakoreshwa ati kuba mu myidagaduro ntabwo bivuze kutubahiriza amategeko hari abantu bibeshya nyine ku myidagaduro nyine ari igice cy'abantu bigengaho nyine kitakurikizwa oya ati kuba mu myidagaduro ntabwo bivuze kutubahiriza amategeko ntabwo ari ikirwa cyigenga nabo bagomba gukurikiza amategeko ntabwo abo mu myidagaduro bafite ubudahangarwa butuma batakurikiranwa mu gihe bishe amategeko imyidagaduro ntabwo ivuze ngo umuntu arenge ku mategeko si cyo imyidagaduro ivuze nta nubwo imyidagaduro ivuze ngo winjire mu buzima bw'umuntu oya ariko nabwiye ni hari abantu rwose watwika nk'umuntu kamwegewe nk'ingero rwose n'ubundi namvomera amazi nk'umuntu witwa nka skayito buriya nka skayito n'abajya byose agatwika abantu buriya nka skayito umutwike ariko ibya doboyi na mama wa doboyi byihorere ushobora kuza nka kasuku rwose ukamutwika nawe atwika abandi ariko ibintu bya famiye byihorere ikindi kandi twirengagiza hari umuntu uba muri ibi bintu byacu ugasanga umunirwa avuga abandi umunirwa asebya abandi uwo muntu nawe buriya kumuvuga nta kintu bitwaye buriya nyambwira abantu nka melodi mbaye melodi reka famiye ye ariko melodi uba ubizi ko niba umutwitse uramutwika nibyo ariko ejo n'ejo bundi nawe natumbagira karayivu rwose azaguha ibyawe rundi yatumbagira live ya tiktok ibyo yakoreye abantu murabizi ariko ugasanga nanone abantu bagire naba ngo bashyiremo ubwenge bareke kunava ngo kugenda basa naho bari naba ngo bumva ko imyidagaduro ari ikintu ari impaya yabo itagirwa mu minsi ishize mwabo itangazo riva ngo na siporo nayo ubwayo menye ko tugiye kujya dushyiramo itoroshi tukamenya ngo hari ibintu bitamezemo neza twanakosora dufite nshyize ku buriya kwidagadura nisobanura ujya uvuga ngo kwisanga ntabwo ari ugusanza ibyo usanze wenda ako kantu mujya mukumva hari ukuntu umuntu aza kugusura cyangwa se ugasanga umuntu murahuye ni umushuti wawe ariko nyine agatangira kujya akumenyera cyane ikintu kibaho ni kimwe bahita bakunyuzaho akanyafu bati nyamuneka genda gake kugira ngo utaza kunyuzwaho akanyafu hari mpamvu bibaho wenda ko umuntu acumbikiwe nari tunifuza wenda ko yanajyanwa amageragere oya ariko nibura ndibaza kugira ngo bari sampo witwa Nkundineza Jean Paul byamubayeho ntekereza ko nta masomo yose tugenda twigiraho fata ku mavuta bibayeho uyu munsi bibayeho ejo yawe ngeje ejo yawe wowe icyo ntekereza rero ni kimwe ni uko dukwiye kwigira nyine kuri ano makosa agenda aba umunsi ku wundi kuruta nyine gukomeza gusa naho tugenda twinangira imitima ikindi kandi niba bagukosoye wa ngo bino bintu ariko ntabwo bigenda nenda bihindure bigutwaye ibyo bintu uramutse ubihinduye byagutwara ukibanira n'abantu mu mahoro ese ko ari ibintu byinshi cyane byo kuvuga wagiye mu mipira
Ubugenzwa guzano ngakubita ngakubita match zabaye muri weekend features nkagenda nanaritse nkamata yuko rero match ya Gasogi na Peri yabanje gusubikwaho mu match ya Gasogi na Peri yarabaye umunsi wa mbere ni yarangira kubera imvura nkabandi nyamuneka imvura imaze iminsi gwa buri ibyo bintu ngiye na bi developer maze yuko rero mureke imvura igwe aramaze iminsi hava n'izuba mureke imvura nayo igwe mureke imvura nayo igwe ya Peri no mukino wayo wa kabiri tsinze ndibaza ko ni ibintu byiza cyane yari maze imikino ingahe ndatsinda igitego ni igitego cyambere tsinze muri champion aho ngaho nshobora gukuramo iminota nka 10 ingahe nkayibaha nkigenda oza umuntu ugira ngo ujya gukora iminota byinshi cyane nicyo kingenzo ugira ngo bose ngiye no gusoza ngiye urumva ariko ibyo bintu byo kugenda kwinjira ngo muri famiye z'abantu kuno umuntu w'umugabo wubatse hajye kwinjira muri famiye z'abantu ngo kuno ngo baryango amaturo ni ibintu biri chip hano hamwe mu bantu babonye bavuze atahubwo RIB yari yaratinze ariko nicyo kintu nababwira leta ni umubyeyi bagenda bakuguragoza gake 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 kugeza nyine wumvise ko ugomba kujya mu murongo kugeza nyine ugiye mu murongo wa nyawo ikintu cyo kiba kirimo ni kimwe wenda nuko abantu rimwe na rimwe usanga hari ukuri binengagiza kudahari ariko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko umuntu wese amategeko aramureba umuntu wese amategeko yamugeraho umuntu wese amategeko yamuhana rero kwigira inyoza ngo zikuvuga kandi kibabaje nuko abantu bose babo bagenda bakogeza kwagiserera yumaze gufungwa urumva yumaze gufungwa ikintu kikubaho ni kimwe yumaze gufungwa nuko na wongera kugusura no wongera kugukorera inkuru urumva yumaze gufungwa na muntu wongera kugukorera inkuru yumaze gufungwa na muntu ujya gusura n'igihe usanga bigoranye ko umuntu ajya no kugusura nyamara yarakogezaga ngo zikuvuga yarakubwiraga ngo urarenze yego nibyo urenze mu mafuti ariko ikintu kiriho ni kimwe nubwo bakubwira kurenze ejo nejo bundi umuntu urarenze umuntu uyu munsi araza kubwira ngo urarenze ariko nawe uzi ikintu agukorera yewe kanaka uzi kuvuga uri inyoza urarenze ahubwo ngo urarenze wajya muri gereza nawe akarenga kuri gereza nicyo kintu ubundi kiba ahubwo ngo urarenze uzi kuvuga ariko nawe wafungwa akarenga kuri gereza nayirengaho kugira ngo nyine akwereke ko nawe nyine arenze rero mwamuneka dukomeze twitwararike tacu yaratubaniye yaduhaye show yaduhaye internet nziza dufite amahoro hari ibintu byinshi byo kuvuga ushobora kujyana mu muhanda ukaba utereka mbatembereza njyewe ubu tuvuye hano Nyamirambo twerekeje Remera ukagenda wereka abantu umuhanda wereka abantu ibiti ndiga n'ibintu byinshi byo kuvuga birahari ni byinshi cyane byo kuvuga bihari sinzi impamvu wenda abantu bajya kujya mu matiko bajya kujya mu ngo z'abantu bajya kujya mu ibintu bidakwiye kabisa reka rero mvuge ngo reka dukomeze kwitwararika dukomeze kugenda tugendera kure amatiku dukomeze kugenda turegera kure kwinjira mu miryango y'abandi ni ibintu bidakwiye rwose bihabanye n'amahame cyangwa se n'umuco nyarwanda muri rusange wakoze cyane kuri cyane Infinite Omega Media yitwa Moses Mhumure yakoze cyane yo gufata amashusho n'amajwi byiza cyane bitambukano amahoro y'Imana abane nawe.